kurabo bahungu bayo n'abakobwa bayo uko byaba bisa kose uko byaba bikomeye kose imana yiteguye kubarwanirira kandi kabaneshereza ntabwo umuntu n'inyama n'umubiri n'amaraso nta shuri ryigisha gukora ibitangaza nta shuri ryigisha kwirukana dayimoni nta shuri ryigisha kuzura abapfuye nta shuri ryigisha guhagurutsa ibirema nta shuri ryigisha guhumura abatabona ni Yesu wenyine ubishoboye ni Yesu wenyine ubikora ni Yesu wenyine ubahora aleluya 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 Yesu ni izina ridasanzwe Yesu ni izina rizura abapfuye Yesu ni izina rikingurira abari mu nzu z'imbohe Yesu ni izina rihagarikira abapfakazi Yesu ni izina rirari imfubyi zigakora zedafeta shenge na rogero mazina yanjye bwite nitwa Singira nka Jean Baptiste ndi umugabo mfite umudamu n'abana naje mperekeje iyi korari cyangwa se twazanye kandi nta kindi kitugenza kitari ukwamamaza iri zina twitirirwa amen reka dusome ijambo ry'imana kugira ngo abari ryo dusangira dusanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mu gice cya 12 haleluya nyuma turi kumvikana muzamure ibiganza ndebe niba munyumva murakoze cyane mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mu gice cya 12 ni ku rupapuro rw'ijana na 32 mu isezerano rishya ndabona abantu benshi badafite bibiliya kandi bakaba bazifite katwisomere umurongo wa 11 n'uwa 12 Petero agari umutima aribwira ati noneho menye by'ukuri yuko umwami Imana yatumye marika wayo ikankura mu maboko ya Herode ikanyiza iby'ubwoko bw'abayuda bwatekerezaga byose 12 akibitekereza atyo asura kwa Mariya nyina wa Yohana wahimbwe Mariko aho abantu benshi bari bateraniye basenga amen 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 ni iri jambo Imana insize ku mutima ngo abe ari ryo dusangirira hamwe mu ntego nyamukuru ivuga ngo Imana iracafite ubundi buryo Imana barokora Imana iracafite Imana iracafite ubundi buryo bwo gukingura imiryango ikinze ku buzima bwacu cyane cyane kubabyizera cyane cyane kubabyemera Imana iracafite ubundi buryo bwo gukora ibidasanzwe igahindura amateka y'ubuzima bwacu Imana iracafite ubundi buryo bwo gukura inzitizi ku buzima bwacu iki gitabo dusomyemo ni kimwe mu bitabo bigaragaza amateka y'itorero rivukiriye Yerusalemu ku munsi wa mbere
wa Pentecote umwuka wera amanukira itorero nibwo ryavutse ariko nanone kikagaragaza n'amateka yaryo ritangira kugeragezwa ritangira kurenganywa ritangira gutotezwa ritangira guhigwa kurwanya kugirirwa nabi kandi nta kindi rizize usibye kwatura no guhamya iri zina ryitwa Yesu iyo urebye imibabaro yagiye iboneka mu karengane k'itorero cyangwa se mu buzima bw'intumwa nta kindi zaziraga zaziraga kuvuga no kwatura no guhamiriza iri zina ndibuka umunsi umwe bafata ngo intumwa zose bazishira mu nzu y'imbohe ngo nijoro marayika araza azikuramo kandi imiryango ya gereza ikinze ngo n'abarinzi bari hanze bahagaze neza ku nzugi ku nzu y'imbohe barimo barinda iyo nzu bakora umurimo wabo neza Bibiliya ivuga ngo nijoro marayika araza azikuramo amaze kuzikuramo ngo arazitegeka arazibwira ngo muje mu rusengero mwigisha abantu amagambo yose y'ubu bugingo misiyoni iyo ngiyo akazi nako ngako inshingano ni iyo ngiyo nukubaka tukamamaza ubwami bw'Imana ku isi Aleluya kandi icyo niyo nicyo Satani ahigira abantu b'Imana ubundi kutavuga ubutumwa bwiza kutavuga Yesu kutamamaza Yesu ni icyaha izi ntumwa ngo mu gitondo barajye bazisanga mu rusengero zirimo zivuga aya magambo cyane ko nico cyari kibaraze ishinga ngo barongera barazifata bazisubizamo babazwa umwe entregitori ngo witwaga Mariyeri ngo ahamagara abanyacubahiro bagenzi be bari kumwe ngo arababwira ati mwitonde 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 ibyaba bagabo nakayobera ntibisanzwe ejo bundi hadutse umugabo witwa runaka abantu nka 500 y'iyisi ukomeye baramukurikira ariko nyuma yo kwicwa kwe bagenda ikigongo gongo basubira inyuma ubutumwa bwabo burazima nyuma ye hadukundi yiyita ukomeye ari yamamaza abagabo n'abagore baramukurikira abato n'abakuru baramukurikira ariko nyuma yo kwicwa abamukurikiraga bagira ubwoba basubira inyuma baratinya Gamaliyeli aravuga ataba bagabo murimo kwica n'aba bagore n'aba basore n'aba bakobwa ntibacogore ntibagira ubwoba ahubwo mwakwica umwe hakavuka babiri mwakwica babiri hakavuka batatu muzarwanya Imana mutabizi ngo yabibabwiye yaheje intumwa bavuga ati mubareke bavugo Yesu wabo mubareke bamuririmbire mubareke bamwigishe niba ari ibyo bihanzeho ubwabo kandi koko bijya bigaragara atari Yesu waguhamagaye biratinda bigatebuka ibimenyetso bikabigaragaza ariko iyo uri mukorera Yesu nanone nubwo imvura yagwa nubwo imivu yatemba nubwo umuyaga wahuha nubwo isi yakwibirindura nubwo imisozi yakurwa hayo Bibiliya ivuga ngo ryubatswe ku rufatiro ntabwo azaribasha ntabwo azarishobora
habwa zari nyeganyeza rirashinganye Yesu aririmo ari bunzamo nk'intara y'ingore ngo arirwanirire muributswe iki murabyirwa iki murahamagarirwa iki nta yindi nshingano itari ukuvuga Yesu itari ukwamamaza Yesu tugahindura abantu kuba ku bwami bw'Imana abantu bakava mu busambanyi abantu bakava mu businzi no mu biyobyabwenge bitandukanye abantu bakava mu matiku n'inzangano n'amashari abantu bakizera Yesu Aleluya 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 barokore Yo dusomye ku murongo wa mbere w'iki gice Biblia ivuga ngo Herode afatira bamwe bo mu itorero kubagirira nabi Habwo Herode yafashe uwa mbere ngo ageze ku wa nyuma Habwo yagombaga gufata abantu bose Mu Kinyarwanda baravuga ngo zitukwamo nkuru Yahereye ku nkingi za mwamba ahera ku nkingi za mwikorezi ahera kuba imbere abona bamubongamiye kurenza abandi ntabwo Satani agaba imbaraga ahantu atagomba kuzigaba ntabwo agaba ibitera ahantu atagomba kubigaba azaho kurwanwa cyangwa bagomba kurwanya ariko abo ngabo n'abimana bahagararaho Bibiliya ivuga ngo nugira ishaka ry'ibyiza ntawe uzakurwanya bishatse kuvuga iki ntabwo bivuga ko iyo ugize ishaka ry'ibyiza ibikurwanya n'abakurwanya n'ibigahagurukira bibura ahubwo kubera ko biba birwanya Imana iri muri wowe kandi ntabwo Imana itsindwa ntabwo Imana inanirwa ibyo biguhagurukiye biba bihagurukiye Imana Imana irabyicaza kabicisha bugufi kabitegeka Nguyu Herode afata umupastoro mu bambere witwaga Yakobo amuziza kwamamaza ivanjiri amuziza kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo nta cyaha yakoze nta muntu yagiriye nabi nta mugambi mubi ngo amaze kumufata ngo aragenda muca umutwe Imana irabyemera Yakobo arapfa kandi ari umukozi wayo ari umukozi w'Imana aha ndibo kubwira abantu nyabuneka mureke gupfusha igihe ubusa Niba ufite amahirwe yo gukora ikintu mu gitondo wivuga ngo uragikora saa sita kubera iki ntabwo saa sita arahawe ibintu ushobora gukora saa sita wivuga ngo urabikora nimugoroba ntabwo uzi niba nimugoroba uragerayo ntabwo uzi niba nimugoroba urabufite ubwo buryo cyangwa ayo mahirwe ibyo ufite uburyo bwo gukora nagiye mpura nabyo harya nashakaga gukorera Imana nka buri gihe cyo gukoreramo ubundi nabona igihe bikaba binsaba uburyo nkabura uburyo bwo gukoresha niba mbonye igihe nkabona n'uburyo ninsiganwe n'igihe nimbikore vuba vuba Imana niyo nyiri ibihe byose Imana niyiva mu itangira ry'ibihe ikageza mu iherezo ry'ibihe ariko twebwe tugira igihe nta muntu ugira ibihe niba rigereho kibyaza umusaruro
ufite ubwenge nibikorera imana ufite imbaraga nizikorera imana ufite ubutunzi nibukorera imana iki imana yaguhaye cyose imana iragusaba kuki yikoreshereza vuba vuba usiganwa n'igihe kuba imana yaremeye ko Herode atambu Pilato kuba yaremeye ko Yakobo atambuka iriya nkota yibaye igare rimwambutsa ntekereza ko n'akazi ke kari karangiye ku isi ntekereza ko n'umurimo we wari urangiye kubera ko yakijije Petero yari igifite amaboko yari igifite ubushobozi cyane ko muzi ko Petero yafashwe nyuma ya Yakobo Yakobo aricwa kandi Herode yaragambira no kwica nde Petero yakijije Petero rero yashoboraga no gukiza Yakobo ariko Imana ishimwe barokore ntabapfira gushira nta rwamaza batabazi dufite amahirwe muri iyi minsi dufite umugisha kw'abantu baririmbira Imana bakabwiriza ubutumwa bwiza bagasenga Imana bagakorera Imana mufite amahoro mufite umudendezo ntawe ubibatotereza ntawe ubibaziza ariko nanone dufite ikibazo cy'uko uwo mugisha abantu benshi dufite tutawubyaza umusaruro ngo tuwukoreshereze Imana nk'uko byakabaye bimera ariko nubwo harimo ngo amushira mu nzu y'imboshyi nasomye neza nitonze nsanga bafata uyu Petero bari bafite icyoba bari bafite igihunga kandi n'iherezo ryabyo byaje kugaragara ku icyoba rujuje ibyangombwa ntabwo yabaye umusirikare nta mutwe witwara gisirikare yari yarigeze abamo ariko baramufashe Bibiliya ambwira ngo bamurindisha abasirikare 16 bani buryo bani bumoso abandi bani imbere abandi bane inyuma siviliyani urumva nta coba kirimo urumva nta kintu bari batinye niba atari Petero bari batinye Imana yizeye haleluya bamaze gukora ibyo ngo ntibyabahesha amahoro n'umutekano by'uko aboshwe mu buryo bwiza Bibiliya ivuga ngo bafata n'imigozi ibiri bamuzirika amaboko barayadanangira barayaboha barokore mureke gukina mukanguke muve mu bitotsi musenge Imana mwubahe Imana mu buryo budasanzwe kugira ngo Imana ibarwanirire imbaraga Satani atakoresheje kurwanya niza adafite niba yarafashe Petero akamurindisha abasirikare 16 akaboha amaboko ye yombi n'iminyururu ebyiri ibyo ntibyabaha umudendezo n'umutekano ngo bafata abandi basirikare babiri ngo umwe iburyo bwa Petero undi bumoso bwa Petero ngo bamuryamisha hagati yabo basirikare kandi bari bazi gufunga bikomeye hari n'ikindi bitaga imbago bafataga ibiti bibiri bitambitse nka gutyo bagashyiramo amaguru y'umuntu barangiza bakayabohera bo n'iminyururu nanone ntabwo bari bazi gufunga aba bagabo mama we uzi ngo Satani ntabwo azi gufunga ntabwo azi kuboha arabadanangira
usibye amaboko ya Yesu usibye amaboko y'irizina twamamaza byatubohoye rikadukurayo ariko ubundi ntabwo byabire byoroshe nta muntu ari kugukurayo ari byo twakuraye abafamiliye bacu bahezeyo ariko Yesu azabakurayo mu gihe cyagenwe ni ushobe byo twe tudashoboye Petero na wari yakira arabyemera hari ibintu twakiye ku buzima bwacu ariko Imana itakiriye hari ibintu twemeye ku buzima bwacu twemera kubana nabyo kubera kubambuza uko ngira nta kindi dufite cyo kubikoraho ariko Imana ifite icyo yabikoraho Imana ishoboye kubishyindura Imana itani Imana ishoboye kumukubita hasi Imana ishoboye guhagarikira abahungu n'abakobwa bayo ahubwo uri umuhungu wayo uri umukobwa wayo havese yakubyaye ubwa kabiri wowe nayo muraziranye mufitanye isano mwiyumvanamo ntabwo mukiyikekeranya nk'uko abaririmbyi baturirimbiye kuri abo bahungu bayo n'abakobwa bayo uko byaba bisa kose uko byaba bikomeye kose imana yiteguye kubarwanirira kandi kabaneshereza amaboko yayo si magufi iki gitabo citwa ibyakozwe n'intumwa nk'uko tubizi abandi bacita ibyakozwe na Yesu abandi bakacita ibyakozwe n'umwuka wera kandi koko usibye intumwa kubyitirirwa ntabwo umuntu n'inyama n'umubiri n'amaraso nta shuri ryigisha gukora ibitangaza nta shuri ryigisha kwirukana dayimoni nta shuri ryigisha kuzura abapfuye nta shuri ryigisha guhagurutsa ibirema nta shuri ryigisha guhumura abatabona ni Yesu wenyine ubishoboye ni Yesu wenyine ubikora ni Yesu wenyine ubohora aleluya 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 Yesu ni izina ridasanzwe Yesu ni izina rizura abapfuye Yesu ni izina rikingurira abari mu nzu z'imbohe Yesu ni izina rihagarikira abapfakazi Yesu ni izina rirara imfubyi zigakora zedafeta shenge na rogero ntuzarafashijwe ntubizi ko yakureze mwa none shado rubaye umugabo w'ikigaganyare aleluya Yesu ni izina ribesha abantu mu mazu badafite shinge na rugero uzabaze ana mama Samweli umugore wa Elukana yabivuze neza nyuma y'imyaka myinshi yari ingumba yari yaratarigeza byara ngo mukeba wa pene na kamoke na komubyimba akamufatanya n'agahinda yifitiye kamufatanya n'umubabaro yifitiye akamufatanya n'ubugumba ngo ariko uyu mugore akomeza kwinginga Imana no gusenga Imana aleluya ngo umunsi umwe yigira ishiro gusenga ngo aratagishoboye kuvuga hari umuntu adashobora kuvuga pronunciation ndi mu bigeragezo ndi ikigwari ntabwo nshoboraga kubumbura akanwa nsenga gabutsitsima ndi gutsitsitsi muri iryo hirya anubanza ari mushiki wanje ana nawe ngo yinginga Imana atari kubumbura akanwa ngo akubite iminwa gusa pastoro yera aramwitegereza ubanza itara ryari ryazimye kuwo mu pastoro atagifite amaso gahinguranya pastoro Paul pasteri eri ngo aramwitegereza avuga ati wa mugore we
numudindiri gwawe numumanura jipo nakanyanga yawe koko nti utakubaha imana ntiwakubaha n'urusengero koko ntiwakabayo nubaha inzu y'imana. Mama Samara mubwira ati pasito ntabwo nasinze muja wawe ntabwo ndi ikigoryi nk'uko ubitekereza ahubwo ni umubabaro n'agahinda. Inyuma muri kumva namaganya ndi gusuka imbere y'Imana. Pastoro era tigendere ati Imana iguhe icyo yisabye. Aleluya. Ngo ageze mu rugo aryamana n'umugabo we Rukana, kandi byari bisanzwe ku mugore n'umugabo, ariko iryo joro riremera. Amajoro aratandukanye, iminsi iratandukanye. Ngo ababyaye Samweli abyara ndera Samweli. Igishiki canje kigeze kinsetsa banza ngo ari umuvuga butumwa wabakabahaye wakababwiye ngo nyuma yo kuvuka kwa Samweli ngo hari igihe yasize Samweli mu rusengero. Abana nk'abareba nk'aba bana bicaye hano kubera ko abantu benshi bari bamuziho ko ari ingumba ngo arisohokera, ariko ngo bite canga intego yari afite kwari ukwamamaza Imana yamuhaye Samweli. Aleluya. Ngo arisohokera yigisha hanze akaja aratega ugutwi mu rusengero ngo yumve. Ngo Samweli ararira, Samweli ateza akavuyo mu rusengero, Samweli ibintu arabidurunganya, abana bafite ababyeyi babo hafi barabafata, Samweli abura umuntu umufata. Abafite ba nyirasenge hafi, abafite ba nyina bo barabafata, Samweli abura umuntu. Kugeza igihe umuvugabutumwa bimucanza kubera kumuderanya avuga ati ariko uyu mwana ni uwande. Niba abadiyakoni batabyitayeho mama warihe. Aleluya. Ngo mama Samweli arinjira. Aleluya. Amashi menshi ku Mana. Mama Samweli arinjira aravuga ati ni njye wa mugore utarabyaraga, ni njye wari udafite umwana, ni njye imyaka yari ibaye iyi, ni ngwino kibondo, ngwino mwana wanjye, ngwino muhungu wanjye. Samweli mama Samweli arangije araririmba mu gice cya kabiri cy'igitabo cya mbere cya Samweli, aravuga ati Imana irica kandi igakiza, irakenesha kandi igakenura. Burya bategura Imana itugize abakire, dore mbese cyage si kwa rutinda haye, ntabwo uzi uko wari usa, ntabwo uzi uko wari umeze. Kurya ntibyari aferi, kwambara ntibyari aferi. Papa ntabwo munsi njye narimbabare nkize uyu munsi. Hari igihe bantumiraga kuja kuvuga ivanjiri cyane mu bigo by'amashuri, namwe murabaza ukuntu urwaruka bari abasirimu, kandi nkumva ndabishaka gashaka n'agashati ndagenda nambaye mana yanje, ngashaka uko ndahinguka nkabibura nkabibura. Intego y'ijambo iravuga ngo Imana iracafite ubundi buryo, ntabwo ari diporome yawe, ntabwo ari kategori yawe, ntabwo ari ibyo wabipfana. Wabipfana Yesu ataguteye iteka, wabipfana Yesu ataguteturuye, wagupfana Yesu atagize icyo agukorera. Imana iracafite ubundi buryo.
bwo kurengera abahungu bayo, bwo kurengera abakobwa bayo. Imana iracyafite ubundi buryo bwo guhindura ibidahindutse. Petero ngo ariyakira, icya mbere yari azi ko Yakobo bamwishe, kandi dosiye yari imwe, icyo baziraga cyari kimwe. Ku murongo wa gatandatu w'igice twasomyemo, nasomye harambwira ngo iryo joro buri buce Petero bari bumusohore ngo baje kumuca umutwe. Petero ngo araryama kandi arasinzira. Muririmbyi w'ijana na mirongo irindwi na rimwe ku gitero cya mbere yararirimbye aravuga ngo amahoro Yesu aha abantu be, ntagira akagero, ntabwo arondoreka. Aravuga ngo kandi n'utayata ntabwo yayakurwaho. Yesu atubereye amahoro. Nicyo kintu cya mbere Yesu aha abahungu be, nicyo kintu cya mbere Yesu aha abakobwa be, ni amahoro. Rimwe nigeze mpura na ntuza arambaza ati bite yaraza amateka yanje n'imibereho yanjye, ndavuga ngo ni byiza cyane. Aravuga turabeshe. Kubera icyo usuvuze ngo ndabeshe, ubwo we yararebye uko asanzwe nzi n'uko mbona, ati se byaba byiza cyane gute? Ariko Yesu aduha amahoro rimwe na rimwe, na kawunga ntayo, rimwe na rimwe n'umuceri ntawo, rimwe na rimwe n'ibicanwa byahenze gusumbya ibiryo. Ariko Yesu agahumuriza abantu be, agaha abantu b'amahoro, bakumva baguwe neza. Petero ngo akiri mu bwo buzima, ijuru riraterana ritekereza kuri Petero, riravuga riti nibyo koko ejo bundi Yakobo yarishwe azira ubutumwa bwiza, none kandi dore Herode ntabwo yari yashirwa. Herode agambiriye kumara abakozi banjye bose ngo bashireho, ariko Petero we tugomba kumurwanirira. Ijuru rifata icyemezo, ryohereza intervasiyo rapide, ubutabazi bwihuse mu buryo budasanzwe. Ryohereza marayika wayo, kandi uyu marayika mu isezerano rya kera asobanura Yesu ngo arinjira ageze